muyoboke arikiba cyangwa kubaza kimwe gusa ubwo nako tayid manager wa business tanye ubwa wabivuga naba hano cyangwa mu Rwanda igihe cyose yukora barakuvuga abashaka kugihombya mu Rwanda Yes, yes, welcome to Open Mic. Turi kumwe na Cheetah Magic. Ndakora mu gice cyo. Cheetah Magic. Cheetah. Nubwo akangaye ndakubaje. Nge nitwa Julius Cheetah. Ah, Julius Cheetah. Cheetah Magic ni ikigo nange nkorera. Company. Ni wakozi bacu. Yo wawe. Nkumeje amakuru. Nubwo mbishise mu gihe cyo Burundi. Cyane bwa mbere kabisa. Mu mateka no bwa mbere. Ikintu cya mbere wumva ukeneye gufungura ni nyabaki bahora bavuga uburobe n'umukeke uburobe n'umukeke so undi mu gifu cyane ariho n'ibindi bintu barambwiye ngo n'ibinyobwa bya hano ni sawa uranywa inzoga oya u Burundi ntabwo ndi bunywa inzoga so uje mu gitaramo cya The Ben cyo kiriho kiraba mu gahiro byinshi bivugwa cyane mu gihugu cy'u Rwanda no mu Burundi kuko hari abashaka kugihombya nk'umenyesha makuru entertainment yari imeze gute kuri ibyo bintu Birane entertainment nkuko bivuze abashaka kugihombya mu Rwanda nkuko wabibonye cyangwa wabyumvise nanjye niko nabyumvise ariko n'ubundi niyo mpamvu naje kuri terrain kugira ngo ndebe uko Burundi bumeze ndebe ko bitari buhave uko gahunda bimeze biteguye byose gusyo nizeye yuko nta munyarwanda wababazwa no kuba iki gitaramo cyagenda neza nta murundi wabyababaza kubera ko ni n'u Rwanda n'u Burundi at the same time so Cheetah harimo abarundi harimo n'abanyarwanda ntekereza ko ntawe byashimisha kuba igitaramo cyahomba kubera yuko icyo tureba hangaha ni inyungu z'abo ba artiste bombi ibyakocaga Eric Gatoye sinzi konsobanurira ko gato cyangwa uri muri team yiwe nge nta team yari yose ndimo ntabwo njye mu by'amateam ibyo nkora ni itangazamakuru yari entertainment uvuga bose cyangwa ugafasha bose nta team ndimo nta ruhande mfashe icyo nakubwira cya mbere nuko nishimiye kuza mu Burundi ikizo ukuntu gutegura ibitaramo bivuna ngira ngo nababwaga icyo mperuka gutegura hano cya Charina nina cyangwa cya Farias byari binini cyane byagize birandeka kuko abarundi bakunda umuziki ibyo ntabwo ari nta wabihakana abarundi bakunda umuziki kurusha nabi wacu niba ngo abi wacu hari ukuntu muri advanced mu live music nibuga live music kuko mu myaka yashize naza nkabireba kugira ngo mwereke ibintu maze imyaka 17 ntegura ibitaramo hanyuma rero warumvije kuba wavuze ikibazo bakibaje kitari kuba kibaje jyewe Farias amaze imyaka tumaze 25 years imyaka 25 n'ishuti na Fizzo namumenye n'umuziki atari yatangira kuko nakirapira kuri cassette bamwe hano ntibari bakavutse ndibaza so Farias nta gitaramo na kimwe yakora mu Rwanda ata niba muhamagaye abwira jyewe niyo naba ntahari kugira ngo numva abo bantu nibande kugira ngo azinye ngo n'ubushizaza bakagira bamufata nabi mwarabyumvise ngo arabibabwiye ndetse turanabagaye tujyana hara turabagaye kubera yuko ntibazo bakinaga nawe turavuga ariko iyo byashobokaga Tom nuko yagize izindi nshingano murabizi ko leta yamuhaye akazi katamwemerera ku ariko arakora muzi cyangwa utari marubu nawe yakabaye aza ahangaha yamuribuka Tom akora indirimbo yitwa Baza na Farias Farias muraza akora indirimbo hasanga na Soshumula abo bahanzi bose yakoranaga bari njye bamanejinga akora indirimbo na Chanani na Indoro ni indirimbo zagize akamaro ku Barundi n'abanyarwanda hari Farias Wonzi hakaba na Big Fizzo Farias waririmbaga hip hop na Farias na Big Fizzo urimo kuririmba R&B n'izindi zose